bakunzi b'urubuga rwacu, bakunzi b'urubuga Rwanda ono hati, kuri inshuro tugiye kubagezaho ibyanga by'imigani migufi, imigani yose y'Ikinyarwanda utasanga ahandi. Muri aka kanya rero imigani migufi yacu kugira ngo uyibone n'ugukanda subscribe, share, comment, like, ubundi ukibonera imigani migufi, imyandiko n'imiremire utasanga ahandi. Imigani yacu tugiye kuyihera kuri uyu ukurikira, ubwo ni kuva kuri A kugeza ku nyuguti ya nyuma ya Z. Ababiri bajya inama baruta umunani urasana, ababiri baruta umwe, ababiri bashyize hamwe baruta umunani barasana, ababiri bateranya beza, ababiri bishe umwe, ababiri bishe imbwa y'umwami, ababiri ntibacibwa inka, ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana, abacuranye ubusa basangira ubundi, abadapfuye ntibabura kubonana, abagabanya imbisi izo ni inyama ntibagabana umufa, abagabo babiri ntibabana mu nzu imwe, abagabo bararya imbwa zikishyura, abagira amenyo baraseka, abagira amenyo ni museke, abagira inyonjo bagira ibirori, abagira iyo bajya baragenda, abagira inama Imana irabasanga, abagore bagira inzara ntibagira inzigo, abagore baragwira, abahigi benshi bayobya imbwa uburari, abikingiranye ingabo ntibakingirana inyegamo, abarinzi bajya inama inyoni zijya iyindi, abantu bibuka Imana iyo amakuba yababanye menshi, abasangira bashonje ntawe usigariza undi, abasangira basigana imbyiro, abasangira bike bihitana ibisambo, abasangira uduke ubwo ni ubusa bihitana nabo ibisambo, abasobetse imisundi ntibaba bagishakanye amabya, abatanye badatata barasubirana, abateranye imigeri ntibahishana amabya, aberekeranye ntibabura kwendana, ab'umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi ubwo ni amazi, aboro babiri ntibasangira umwerera, abotanye kera ntibahishanya amabya, abwirwa benshi akumva beneyo, agafunika abagara ubucuti ni akarenge, agahinda k'inkoko kamenywa n'inkiki yatoyemo, agahinda si uguhora urira, agaho kari ku wundi karahandurika, agakecuru gahagaze gakina n'imyenge y'inzu, agakono gashaje karyoshya ibiryo, agakono gashaje niko karyoshya imboga, agakungu gakuna imbwa, agakungu iyo gashize agashino kayora ivu, agakungu kavamo imbwa yiruka, agapfa kaburiwe ni impongo, agapfundikiye gatera amatsiko, agasaza kamwera kandi kazakamwa, agashyize kera gahinyuza inshuti, agashyize kera gahinyuza intwari, agasozi kagusabye amaraso ntukayarenze, agasozi kamanutse inka kazamuka indi, agati kateretswe n'Imana ntigahungabanwa n'umuyaga, agatinze kazaryoha ntagatuba k'uruhinja, agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru, ahanze ubwana hamera ubwanwa, aharaye inzara haramuka inzigo, ahari amahoro uruhu rw'imbaraga sarwisasira batanu, ahari ubuhoro umuhoro urogosha, aho guhana umupfu wayobya umuvu, aho gupfa none wapfa ejo, aho gupfa wakena, aho gutera gitera watera ikibumutera, aho ibyago byaje ibihaha bica umuhoro, aho ihene yonye ihoramo, aho imbwa ikubitiwe irahagaruka, aho imbwa yaririye ntihava, aho inkoko yasheshe ihata ibaba, aho inkoko yasheshe itoye kenshi, aho inkuba zerekeye niho ibicu bijya, aho intumbi ziri niho inkongoro ziteranira, aho kuba imbwa waba imva, aho kuba umusega waba imbwa, aho kunigwa n'ijambo wanigwa n'uribwiye, aho udateze umugeni ntuhanga umugayo, aho ujisha igisabo ntuhatera ibuye, aho umubembe ari ntawutungayo urutoki, aho umutindi yanitse ntiriva, aho umwagutari uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu, aho niga urahasanga umuhogo, aho utazashaka umugeni ntuhanga umugayo, aho wahishe cyangwa ujisha igisabo ntuhatera ibuye, aho wisigiye si uhurira na muramu wawe,
aho yanyuze ni hacurwango aho yonye ubwo ni ihene ihoramo akimuhana kazi mvuri hise akababaje babiri karabateranya akababaje umutima kazindura amaguru akabaye kwende ntikoga akabigasekwa nkakeza akabikora kabizi gateka imboga karitse akaboro gato karutama byamasa akabuno karusha isuka uca inshuro akabuno ntigasa nakabyara gasa nako birarana akaburiye mwisiza ntikabonekera mwisakara akabuza umuguzi gasubirana nyirako akagabo gahimba kandi kataraza akaje gahimwa nakakazanye akaje karemerwa akamasa kazaca inka kazivukamo akameze ku murizo w'imbwa karimba kawuciye akanwa karya ntikaguhe ntiwumve kavuze induru ntiwumve akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze akarenza umunwa karushya ihamagara akariho karavugwa akarimi kabi gasemera gasaya akarusha imboro kunagana baragata akarusha imbwa kota karashya akaryoshye ntikariwe mu rwundi akatari amagara karahahwa akazapfa kabungira akazakica akazu gato karya ubwatsi akebo kajya mugarura akeza karigura akeza karimara akicaro keza kikuramo umwana uza ubwenge akiziritse ku mugozi gashirwa kawuciye akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye akimisi teruye ntikajya karemera akimuhana kazi mvuri hise akumukobwa ashaka karamugarika amaboko akorera inda yapfa kayipfumbata amaboko atareshya ntaramukanya amabya yundi aryohera umugeri amacumu yinda ntashirigorora amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe amagambo atagira mukuru arumba ari indaro amagara araseseka ntayorwa amagara ntaguranwa amagana amage arisha umugabo ikivuza ubwo ni igihaza amaherezo y'inzira ni mu nzu amareshya mugeni si yamutunga amarira y'umugabo atemba ajya mu nda amashyi make yimisha umwana impengeri amaso y'igikeri ntabuza umuvomyi kuvoma amasunzu si amasaka amata make amena menshi amata y'umukobwa aba imbere amata mamasa ntasabiri nk'igisigati amavuta y'umugabo ntamuraye ku mubiri amazi arashyuha ariko ntibagirwa wabombeho amazi make aharirwa impfizi amenya amerera ku majigo inkoni igashibuka ku gishyitsi imishino igashibuka kuri rugongo amenyo ni amabuye amarariro atera mima amirariro atera mimaro arenze umusozi arivovota aramutuka atarayawe ntakurara ku mubiri ayimpumyu yabara itashye ubwo ni inka ayubwira umucuzi siyubwira umucuzi kazi babona isha itamba bagaturwa bambaye babona zireresa amabya bakagira ngo zimya zose bagarira yose ni umwana w'umunyarwanda bagarira yose ntuzirizera n'irizarumba bagarira yose bagutumye umurozi w'umugore uhera kuri nyoko banegurana ari inenge banenge itirora baranyerera yaguye jinja barihima bamujyanama yasanze bamwendera umugore yica imboro barihima ni mwene mujinya batutira henshi ntibazamenya iyo bataye imihoro bavuga ibyigondoye umuhoro ukajya imbere bavuga ibyigondoye umuhoro ukarakara bazirunge zange z'ibisogo imboga zirura bene amazuru meza ntibaburana n'ibyanyuma bene imitsima bayitsimbarayeho bigira nkana bya nirwange bamutumye isuka yo guhamba se ati mwayimubajije ko ari we waraya yibitse biguma bigeze ku munwa birabibyuya ntibiba amaraso bucya bucyana yandi bucya bwitwe ejo buhoro buhoro bwagejeje umuhovu ku ruzi buhoro buhoro nirwo rugendo bukorikori bwa nyirakanzikoraho yateye ibuye ati narebaga ko riboze burya mukaso ntaba ari nyoko burya sibuno byabara usara byagaze iruta byabuze ca bugufi iruta jya ijuru ntukishyire hejuru fata ko niyo gabo findi findi irutwa na so araroga gahima ndyarya na kajogora baharanwanye gashira amazizi kanti bazirikana rubanda rushishwa nabi gatindika gateneko yakenye yagahu agateneneko agacishamo agakumwe ati mbe bahungu no mukini ko bizahora bimeze gese ubwiyo ubwino ntiburera giraso yiturwa indi
gishira ibyara ntigishira amazi. Guherekeza utagushaka bitera inzira agahinda. Gusaza ni ugusahurwa. Gusekera utagushaka bitera imbeho mu menyo. Gusera intanyurwa ni ugusesa. Gushaka ni ugushobora. Gusoma mubi biruta kwikirigita. Gusoma mubi biruta kwirigata. Haguma umwami ingoma irabazwa. Hasura uwariye, hagatura uwejeje. Hobe hobe itera ibinyoro. Iba ibyegereye byakizaga urufunzo ntirwahiye. Ibimwe ikaguguna mu ijana. Ibanga ni irya babiri. Ibihanga bibiri ntibitekwa mu nkono imwe. Ibihe biha ibindi. Ibihembe by'intama nta umenya iyo bikura bigana. Ibirenge bigimba kujya imbere. Ibisa birasabirana. Ibitwenge by'inkono bishirira mu kwayura. Ibize nabi uyimifu. Ibuguma ntishobora isibo. Ibuguma y'umushino imira imikangara itanu. Ibuye ryabonetse ntiriba rikisha isuka. Ibyagiye kera ibyagurukana irago. Ibyara mweru na muhima. Ibyaye amamasa yicungura amarago. Ibyaye ikiboze irakirigata. Iby'abapfu birya abapfumu cyangwa biribwa n'abapfumu. Iby'ejo bibara bejo. Iby'ihaha birushya ihambira. Iby'isi ni amabanga. Icyizere kiraza amasinde. Icy'imbwa yanze umanikaho ireba. Icy'umutima ushaka amatago uranywa itabi. Ifu nibagara ubucuti ni akarenge. Ifu n'imboro iruta umujyojyo w'igituba. Igihiswe kirabora na nyiracyo akabora. Igikeri cyakandagiwe n'inka kiti. Uko zivuze nyamahembe. Igishongore cy'umugore nicyo cyimbwa. Igisiga cy'urwara rurerure kimennye inda. Igiti cyatewe n'Imana ntigihungabanwa n'umuyaga. Igiti kigororwa kikiri gito. Igiti cyiswe umwana ntigicanwa. Igiti uzacana umusaza gitera kiri umusore. Iguguna umuhini yototera isuka. Iguye nta itayigera ihembe. Ihene bayita mweru ikirirwa itarishije. Ihene mbi ntuzirikaho inziza. Ihene mbi yanga mwabo. Iherezo riruta intangiriro. Iherezo ry'inzira ni mu nzu. Ihiye nabi uyimifu. Ihunga umurinzi igwa ruhabo. Ijambo ribi rivana imboro mu gituba. Ijisho ridahuze ntirihaka. Ijisho rikwanga nturiyoberwa. Ijisho ry'imbwa ntiribuza umugabo kurya utwe. Ijisho ry'umukunzi rikuririra ripfuye. Ijisho ry'undi ntirikurebera umugeni. Ijoro ribara uwariraye. Ikimuga kiruta igiyuru. Ikinyoni kigurutse kitavuze bacyita igishwi. Imana ifasha uwifashije. Imana ihora ihoze. Imana irara ahandi igataha i Rwanda. Imandwa z'abatindi zigira iyazo mirindi. Imbaraga nke zitera imico myiza. Imbeba yakandagiye umwite w'injangwe ita ubugabo bwaraha. Imbeba yakubise amabya ku ishyiga iti ntacyo bitwaye azashibuka andi. Imbeba yakurikiye akaryoshye munsi y'urusyo ihakura inda y'urubati. Imboro mbi ni idafite ifaranga. Imboro mbi ni itabyara. Imboro nyamuniga iruta imboro rurizo. Imbura gihana yabuze gihamba. Imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho. Imbwa yiganye inka kunyamurugo irabizira. Imfura zisangira amata ntizisangira amaraso. Iminsi ikona inzovu cyangwa iminsi ikona ingwe. Iminsi irasa ariko ntihwana. Iminsi iteka inzovu mu rwabya. Iminsi ivuguta nta muvuba. Iminsi ni imitindi. Iminsi umugabo amara kwa mukeba si yamara ikuzimu. Iminsi y'umujura ni mirongo ine. Iminsi yira ari myinshi igahimwa n'umwe. Imirimo ibiri yananiye impyisi. Imishishi imishino ntishira inogonora. Imitunu y'igikeri ntiyirukanye abavomyi. Imitunu y'urukwavu ntibuza ishyamba gushya. Impamba itazakugeza i Kigali uyirire ku ruyenzi. Imfizi byaruka ibyagiye. Imfizi ziri zayo ntigira inyishyu. Imfizi ntiyimirwa. Imfubyi bagayotsa. Imfubyi yumvira mu rusaku. Impyisi barayibwiye bati amayira arafunze iti. Nari nsanzwe nigendera bugorobye. Impyisi y'iwanyu ikurya ikurundarunda. Indi ibyara mweru na muhima. Inda mbi cyangwa irimo urwango uyiha amata ikaruka amaraso. Inda nini yishe ukuze. Inda y'umwanzi cyangwa yakwanze uyiha amata ikaruka amaraso. Indambirwa y'iminsi yenda umurwayi. Indashimwa yahawe urutugu irutwarana n'ijosi. Indyarya ebyiri iyo ziryamanye bucya ntayenze indi. Indyarya ihimwa n'indyamirizi. Ingabo y'umugore iragushora ntigucyura. Inganyiya cyane iganyira n'ugira ngo awa.
ingendo yundi iravuna, ingezi ipfa nyirayo yapfuye, ingoma idahora ni igicuma, ingona zirya bamwe abandi bambuka, ingurube ibyaye ntiribwa n'imbwa, ingwe ikurira umwana ikakurusha kurakara, ingwe ntiyari izi gufata ku ijosi yarabibwirijwe, inka nke zigukwera nkaso, inka ya nkoronko igira inkomoko, inka yikoma isazi ahigeza umurizo, inkingi imwe ntigira inzu, inkoko iri iwayo ishonda umukara, inkoko yaraye hanze iba yabaye inkware, inkoko kaziteteza nk'izindi bati ngiyo kanwa kabi, inkomyi y'amabyi irayitera, inkonda z'umunwa wundi zirarura, inkongoro ya dede inyweramo dede wenyine, inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo, inkoni ivuna igufwa ntivura ingeso, inkoni ihira igihe naho wacana irute, inkono nihira ikibatsi ihira ikibariro, inkono zisumbanya imbyiro, inkotsi ivuga nk'izindi bakayamagana, inkovu icitse irushya abavuzi, inkobisiya cyane irayitera cyangwa irayitarukiriza, inkunguzi y'inkware ishoka agaca kayireba, inkunguzi y'inkware yashotse agaca kayireba, inkunguzi y'umuntu yivuga mu bapfu, inkunguzi y'urukoba birihiga, inkunguzi y'igikoba yihamagarira amakara, inkunguzi y'imiryango icika inkangu umunyu, inkunguzi y'imiryango ikobora rugongo, inkuru mbarirano iratuba, inkuru mbi ntiyoberana, inkuru y'abatindi ihakwa n'uhanyaze, inkuru rabutindi ihakwa n'uhanyaze, inkuru rarusya iswika nyirasenge, inkware itura mu itongo ry'uwayihigaga, inkware y'inyabugingo yatoreye mu itongo ry'uwayihigaga, ishakura irongorwa kabiri, inshuti niyo musangira mu kayaga, inshyuro mbi yashubije nkundi iwabo, insina ngufi ntawe utayicaho ikoma, insina ngufi nta utayigera, inshuti ziba nyinshi ariko iyo mwambaranye ubusa iraguma, intamenya y'umugabo irira ku muziro, intasi y'impyisi yabira amaka, intege nke ntizikina zirarwana, intege nke itari yawe uratoboroza, inyamaswa idakenga yicwa n'umututizi, inyamibwa y'imboro niyishyutswe, inyiturano y'umupfu ni umusuzi, inyongera mbi ni imisuha, inyoni iguruka yisunga agati, inyoni ivuye mu cyari itaramenya kuguruka bayifatisha intoki, inzigo y'imboro ihozwa indi, inzira ntibwira umugenzi, inzoga n'imfura ikanyobwa n'imfura, inzoka yakwanze uyiha amata ikaruka amaraso, inzu y'umwanzi niyo uvanyeho agasakamburiro ugira uti ahi, buryo uba ukoze, irya mukuru riratinda ariko ntirihera, iryo wavuze urarihakishwa, isazi y'ubute ntirya igisebe, isazi yaswitse urutariti birabe ntangare ntanga yanjye, ishira amenyo ntishira amerwe, ishyano rigusanze mu buriri uraryerekera, ishyano rigwira nyir'umugore umwe, ishyano rivurwa irindi, isi ntigira inyiturano, isoni zirisha uburozi, isuku ibagara ubushuti nta karenge, isuku igira isoko, isura isambira byinshi igasohoza bike, tanga ishatse iyo ni Imana, itegeko rirushiwiye kuremera, ivu rihoze niryo ryotsa inzu, iyagukanze ntiba inturo, iyaguye ntahita yigera ihembe, iyacitse ntawe utayikora mu nda, iyangiye aho yemereye uyiragirira aho yamagiriye, iyaseseye ntiyugururirwa, iyihuse ibyara ibihumye, iyimye mu gisigati ibarirwa bose, iyo abanzi babaye benshi Imana iba mwene nyoko, iyo abavandimwe bavumbitse akaguru uvumbura cyangwa uvanamo cyangwa ukuramo akawe, iyo agaharoro gashize wahekaga arigenza, iyo agashungo gashize agashino kayora ivu, iyo amazi abaye make aharirwa impfizi, iyo bavuze ibigoramye imihoro ihaguruka mbere, iyo butarira mukaso abanyoko, iyo iminsi ihuze urayiba, iyo inzovu yerekeye hirya uyipfura urutsinga, iyo inzovu zirwanye ibyatsi birahababarira, iyo isari yasumbye isesemi umugabo asubira ku cyo yangaga, iyo ngira ntya yari ijambo nuko yaje nyuma, iyo nyokobukwe akunze ukurura ihururu, iyo umuntu agukoreye nabi aba akwigishije, iyo umutindi yanitse ntiriva, iyo urugo rwarazwe imishino umwana w'umukobwa avukana itanu, iyo ruhahirwa na babiri rutazanye ibinyoro ruzana mburugu, iyo usanze abavandimwe bavumbitse akarenge uvanamo akawe, iyo usanze imbwa yuriye igiti uhita ubaza wayuriye, izina ni ryo muntu, izotanye zisigana ivu,
kabutindi gumbashya inkoko kabutindi tera umugore kwikuruza kamenyero yenze nyina kami ka muntu ni umutima we kanga mujisho ni kanga mukanwa karabaye niyendwa kirazira kugirira umwana nabi kiriziya yakuye kirazira kirya abandi bajya kukirya kikishaririza kitirirwa umwana kagatera nyina kabando kora ndebe irutavuga numve kubimbwa sukumoka kubwira utumva ni nko guta inyuma yahuye kubyara ni ugusubiza ingobyi imugongo kugabirwa kwitura kurutwa n'igihango cy'umukene kugenda bitera kubona kugera kure siko gupfa kuramutse utagushaka bitera imbavu imisonga kure ni munda kurya bice ni ukubikena kuvuga menshi siko kuyamara kuzinduka kw'inkoko ni kwayibujije kunya ku butanda kuzinduka kwa rusake ni kwayibujije kunya mu nzu kwa bugabo bavuza induru kwa bwoba avuga impundu kwa nyokorome uherekwa na nyoko kwikiriza ntibibuza wanga kwanga maguru ya sarwaye yasize imvura n'umuyaga mpana umupfu yananira nka mwoshya mpumeke ndamuke yagambaniye wamuhaye inka mu gihugu cy'impumyi uwijisho rimwe aba ari umwami mu nda ni kure mujinya wa nyamwijinya yasanze umugore we yasambanye aragaca mukuru w'ijambo nirindi murankorera ibindi nzivomera mwanyina wundi ni mwanyiranyenga mwene samusure avukana isunzu n'inyange zirapfa nkaswa ibyiyoni n'izibikaza ari amagi na nyina wundi abyara umuhungu n'abantu barapfa naho miseke ndarwana nari umugabo nihabwa intebe ndaguhaye iruta ndakuzirikana ndakureba ukanshisha naho hasi warashize ndakwanze ntigivamo ndagukunze n'ikizwi na bose ni nk'umuravumba cyangwa nk'agacuma k'amagambo nsabira nsome irutwa n'insangirano shimwe shimwe y'umugore yamukoboye injuma shimwe y'umukobwa ikobora injuma ntabaronkera rimwe nk'abaca imisigati ntabatana badatandukanye nta bugabo buruta ububwa nta bworo buruma nk'ubw'ikirenge nta byera ngo de nta gahora gahanze nta giti kibura inyoni kigwaho nta gufwa ry'umusundi rirenzwa urugo nta kabura imvano nta kurama kudapfa nta mborombi yambaye ifaranga nta mubi wisize nta mugabo umwe nta mugani uva ku busa nta heza h'iby'isi nta mukobwa utagira umubwira ati erekera hino nta munyagara w'inyama nta mupfu w'itabi nta murozi wabuze umukarabya nta mutesha w'imboro nta muzindutsi wa cyane watashye mu mutima w'undi nta mwami uba umukeba nta mwami uba umugaragu nta mwami wica hica rubanda nta mwinjira ugira ijambo nta mwiza wabuze inenge na nyirahuko igira amabinga nta nkokazi ibika isake ihari nta nkuba ikubita umunyabugingo nta nkumi yigaye ikibero itako ubuto n'irwaye igisebe ica inzaratsi nta nkumi yigaya nta nyama itarya umutsima nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi nta wanga kugwa aheza nta wanga kuryama ngo atarota nta wanga umuruho ashyukwa nta wubura ishyano ashyukwa nta wuhisha uwahishaho nta wujya mu ishyamba ngo abure ishyano akurayo nta wunanira abamushuka ananira abamuhana nta wuneza rubanda nta wurata inkovu z'imiringa nta wuribara nk'umuto waribonye nta wurutwa yenda nta wurya inka nka nyirayo nta wurya umuntu ngo ananirwe n'urutoki nta wusesa uwo cyota nta wushaka uko nyina yashatse nta wuta akanyaga atagahambuye nta wutinya ijoro atinya icyo yahuriyemo naryo nta wutinya uwo yatutse nta wutanga izadashitura nta wuvuma iritararenga nta wuyoberwa umwibye ahubwo ayoberwa ahamuhishe nta wiheba ritararenga nta wivuga nabi ameza ahari nta yoberwa iyayo mu mwijima nta yuzura nk'iyari ihari nihaba gutunura haba Imana ikurebera ninde bankumbure yasanze baramwibagiwe ntugahandwe ku rurimi ikirenge gihari nubakira imisure sinishinze imirizo yazo nuhigimye abavuze n'uwapfuye ejo ntaririrwa n'uwendeye nyina mu nyenga yaramenyekanye nyamwanga kumva ntiyanze kubona nyamwanga yanze n'uwamuhaye inka
Nyina w'umuhungu ntabyina nabi. Nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa. Nyirambigira mbizi yiciye urusango ku gituba rwanga kuva ati turaturanye n'ejo nzongera. Nyiri byagwa ibyatsi bimwima inzira. Nyiri byagwa imbwa ziramwonera. Nyiri impare ni umenya uko yigobeka. Nyiri inkota n'uyifashe akarumyo. Nyiri umupfu ni ufata ahanuka. Nyiri umutwe munini ntarengwa n'imijugujugu. Nyoko bukwe si umuko. Nyokoro makuru makurora. Nzapfa nzakira simbizi. Ribaru waribonye. Ruriye abandi rutakwibagiwe. Runo si u Rwanda ni urwandiko. Rurarya ntiruhaga. Ruza rutwara abaseka. Sakindi izaba ibyara ikindi. Sakwe sakwe irutwa na so araroga. So aguha umugore nta mukwendera. So nta kwanga akwita nabi. Tega matini ngo urabona amatuba. Tuza duturane. Ubabaye ni ubanduruki. Ubambisi ntakurura. Ubitse mu nda imbwa ntimwiba. Ububwa buravukanwa. Ubugabo utisubiraho bubyara ububwa. Ubugabo si ubutumbi. Ubugore si amabere nihe nirayagira. Ubukana bw'imbwa bushirira mu imoka. Ubukana bw'umuhungu ntibwotsa urutaro. Ubukene si ikineguro. Ubunini si ubugabo. Ubunwa bwasomeye umugabo burakongorera ntiwumve. Ubupfura buba mu nda. Uburebure si ubwenge. Uburere buruta ubuvuke. Uburere bwiza bucisha imfura mu mwijima. Uburiye umubyizi mukwe ntakaba atagize. Uburo bwinshi ntibugira umusururu. Ubusa burimara. Ubusa busa buruta ubusa. Ubusa busa bw'umusundi buvura imboro umusonga. Ubusambo ni ububi. Ubushiki ni uburibwa. Ubushyitsi buribwa n'umuntu w'umuntu. Ubutegetsi si ubukonde. Ubuto bw'insina ntibusobanura inzara. Ubuze icyo atuka inka agira ati dore icyo gicebe. Ubuze inda amena imigi. Ubuze uko agira agwa neza. Ubwenge buke burushya amaguru. Ubwenge burarahurwa. Ubwenge buza nyuma y'uburage. Ubwenge buza ubujiji buhise. Ubwira intumva ata ibiheko. Ubwira umuzi ntavunika. Ubwira ubw'ingoma umenwa n'umwiru na nyirayo. Ubwiza bw'intobo ntibuyibuza kurura. Ubwiza bw'umukobwa ntibwamubujije kuruha. Ubyaye nabi aramutswa n'abakwe cyangwa atukwa n'abakwe. Ubyina iwabo arasebwa. Ubyinana na mukeba ntahumbya. Uca imisoto y'inda ntafashe umuhoro hasi. Uca mu ishyamba utazi ugaca inkono utazi. Uca urubanza rw'abavandimwe arararama. Ucira injije amarenga amara ibinonko. Ukenze rimwe ntaba kimaze. Ucyeza abami babiri abashaka twanga umwe. Udapfuye arakira. Udashinga ntabyina. Ufinura itariye ageza ku mukondo. Ufite gisegura anaga ijosi. Ufite icyabunza bwiraguze. Ufite umufata ijosi ararigwandika. Ufite umusegura agonda ijosi. Ugaburira uwijuse bararwana. Ugayibye abyibaramo. Ugaya impundu z'urushishi areba amatama ziturukamo. Ugiciye inkondo si ugicundamo. Ugirirwa neza n'uwo yagiriye abagira Imana. Ugiye uryasazi azimira nzima. Ugiye uryasazi azirya mbisi. Ugucumisa ingufi ntaba kwimye indende. Uguhaye akubonye arutwa n'uguhaye akuzirikanye. Uguhiga ubutwari muratabarana. Uguhimye abatiretse. Uguhishe kwa kwanga umuhisha kubize. Ugusumba arakumanurira. Ugusuriye ntumusurire akwita ikiburanyo. Ugusuriye ntumwishyure akwita karondwe. Uhagarikiye n'ingwa aravoma. Uhana umusore amuhana agaruka. Uhaza ikivuge ntabura ikivugo. Uhenera umukunzi nta muhisha innyo. Uhiga ubutwari n'umugore aragarama. Uhima igisambo arakibitsa. Uhima inda arayirariza. Uhisha mu ndimbwa ntimwiba. Uhishira umurozi akakumaraho abana. Uhonga umwanzi amara inka. Uhongera umwanzi amara inka. Ujya gutera uburezi arabwibanza. Ujya gutumira sakabaka aba yujuje inyama ibitebo. Ujya kugaya impundu z'urukwavu abanza kureba imisaya ziturukamo. Ukandagira gahungu ntahonyora. Ukize baraza. Ukize ububwa abukubitira undi. Ukize ubusore arabubagira. Uko umugabo aguye siko amabya ameneka. Ukora icyazi yendwa ahetse. Ukora uracira abagabanya. Ukoze hasi yibutse undi ibuye. Ukubarira kubeshya agira ati numfa tuzajyana.
ukubira cyane ukamaramo n'ubwarimo ukubisa imbwa abashaka shebuja ukubisa imbeba ntarobanura izihaka ntikuyirekura keretse baguciye ukwibye ubusa umusubiza ubundi ukujyana nijoro umushima bukeye ukumoka kw'imisega ntikubuza abagenzi guhita ukuri gushirira mu biganiro ukuri kunyura mu ziko ntigushye ukuri ntikwica umutumirano ukurushije umugore akurusha urugo ukwanga atiretse arakubwira ati cyo turwane umanika gati wicaye wajya kukamanura ugahagarara umubabaro w'umwana umenwa na nyina umubyeyi gito aremaza umwana igituba umugabo arigira yakwibura gapfa umugabo asiga imbwa umugabo mbwa anyagiranwa n'abandi ati nge nabuze umugabo umwe agerwa kuri nyina umugabo yagiye kunya inyuma y'igihuru impyisi irahuma ati wahuma wagira intambara nk'iyi inyigeze kabiri yansubira twatongana umugabo yakubitwe munsi y'urugo rwa munywanyi we ntiyatabarwa ati kubana n'imbwa ndekeye aho umugabo yatutse undi ati uragapfa undi nawe ati nzagaya imbwa izansangayo umugani ugana kariho umugaragu aruta ingaruzwa muheto umugore abyara uwawe ntaba uwawe umugore amenya ayo mukazana mu nkiko ntamenya ayo umukobwa mu mpinga umugore arabyina ntasimbuka umugore asasira uwishe nka se umugore bamukubitiye gusambana ati nasekwa n'utara kimeze umugore gito agutatira aguseguye umugore gito arutwa n'inkingi umugore gito arutwa n'umwanzi gica umugore gito ntimubura kubyarana umugore gito ntimujyana iwabo umugore gito ntumusigeho impfubyi umugore mubi agirwa n'ingogo y'umuhoro umugore mukina gukinza umutima wateba akagutambuka ajya gushaka imbere ye umugore musangira amata ntimusangira amazi umugore mwiza asegura inkokora inkoko zikarinda zibika umugore mwiza ntabo wawe yabo wa mukuru wawe umugore ni intwaro umukanira impinduka yaza akaguta mu nganigani umugore ni inyampinga umugore ni umutima w'urugo umugore ni uwo muryango umugore ntacyo bitwaye abyara umwana wamuhamagariraga iki umugore ntajya kurarika iyo araritse abuza n'uwari kuza umugore si mwiza nk'uwumva umugore umukamira impenda cyangwa amashyo impinduka zaza ati cyo wigeze umpa umugore umukamira impenda amashyo impinduka zaza ati ntacyo wigeze umpa umugore umurika mu mbere yandurura aba yereka imbeba umugore umwita inka ya rwogera wamwikajya ibwami umugore umwita nyirabarenzi yajya kuvoma akamena ikibindi umugore umwita shenge warimukura mugakura inkingi umugore uri ku mutiba ntabura umutima umugore utazakurushya inkanda agucura agutahaho umugore w'icyongeza nkoni abwira umugabo we ngo niwe ruzire umugore w'inkoramwuga abishima yikoze mu nda umugore w'umbwenge n'umugabo we iyo uburo bweze bagura ibirago bibiri umugore w'ubwenge yonka undi umugore w'umupfu agira ngo mukeba yagabuye umugore w'umupfu akubitirwa kwibuga umugore w'umupfu amena ibanga ry'umukamase umugore w'umupfu arikirigita agaseka umugore w'umupfu arya imbuto agasiga intabire umugore w'umupfu aseka ikibi umugore w'umupfu ateka bwije umugabo akamuhinduka atihinduye umugore w'umupfu yarikirigisa araseka umugore w'umupfu yicara nk'uwashyikiriye umugore w'umupfu yaje rugezo abyara shikama umugore w'umusaza ntaherekeza urwenya umugore w'undi araryoha umugore w'ihenda yitwa bantazi urusyo umugore yaryamanye n'ikiremba ati nambariye ubusa ubundi umuhanga wo kurya arara karabye umuhigi uri kure ntaramurira imbwa umuhini mushya utera amabavu umuhungu w'ikiremba yarongoye umukobwa urwaye intinyi ati unyorosoye na byukaga umugabo agira inzara ntagira inzika umugore ntashimwa kabiri umupfurenzwe arenza nyina akaguru umujaruta umugore mubi umujinya w'imbwa ushirira mu kuzunguza umurizo umukecuru yanyariye imbaraga ati uritonde niyo umuhindo yaransize umukecuru yirebye amaguru ati bumba butama waratamiye umukobwa bumwe agatukisha bose umukobwa mushima ingendo akarenga iwabo umukobwa w'ubwira asamba nasabwa umukobwa w'umupfu asuzuguza umuryango umukobwa w'umutima yubahisha umuryango
umukobwa wabuze umuranga aheze mwa nyina, umukobwa wahiriwe yibwira ko akirusha abandi, umukunnyi aruhira umuswezi, umukunnyi mutindi akunira impare, umukunnyi wa cyane yikururiye abaswezi, umukwe ntaba umwana, umukwe w'isoni ahera mu mfuruka, umukwe w'umupfapfa yarebye imisundi ya nyirabukwe, umuntu apfumbata uwo begeranye, umuntu asiga akamwirukaho ntasiga akamwirukamo, umuntu asinda akariho, umuntu yibyarira icishi, umuntu yigishwa imico mibi n'abandi, umunyabukorikori yiba, umunyabukorikori yirutse kubimusiga yihisha ibimubona yihishurira ibyapfuye, umunyanduga kazi yarugumiwe mati mbure umugabo mbure n'umukiga, umunyazi wa cyane yikururiye abasambanye, umunywanyi wa benshi apfa akererewe, umupfumu ntabura umupfunya, umurenzaho wera ibijumba, umuruho ntiwabira habira nyirawo, umusaza uhaza akina n'imyenge y'inzu, umusaza arasara akagwa ku ijambo, umusaza asiga akamwirukana ntasiga akamwirukamo, umusazi w'umukecuru yabonye w'umusore yiruka ati nangwa nawe uracyabiharaye, umushishi w'umushino ntushira inogonora, umushumba yakubise undi ati genda shaho turacyaragiranye, umusonga wundi ntukubuza gusinzira, umuswezi w'umuhanga anyaza n'utarakunnye, umuswezi w'umuhanga ntarobanura ibitu, umutanyu w'ingoma uruta ihundo rizima, umutavura ururimi iyo waciye ikiziriko ntawe uwutangira, umutego mutindi ushibukana nyirawo akiwurora, umutego mutindi wica nyirawo, umutemeri w'ishavu ni ijosi, umuti w'impaka ni uguceceka, umuti w'ubusore ni ukurongora, umuti w'ubutindi ni ukugwa guhumeka, umutima muhanano ntiwuzura igituza, umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo, umutima w'imfubyi watanze umutwe w'umusaza kumera imvi, umutindi ntakira niyakize ntakira uko yabaye, umutindi ntakize undi, umutindi umusembereza mu kirambi akagutera ku buriri, umutindi ararengwa agatwika ikigega, umutware yakubise umugaragu ati urakoze databuja, umutware yicarira intebe undi ayibajisha, umutwe umwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza, uwitonze ntiyandura, umwambari w'umwana agenda nka se, umwami akwicira so agacyura nyoko, umwanzi aba mwanyoko ntaba kure, umwana apfa mwiterura, umwana apfira mwiterura, umwana murizi ntakurwa urutoze, umwana ni umutware, umwana umuhana avayo ntumuhana ajyayo, umwana umwe si umuryango, umwana utataramanye na se ntamenye umurage wa sekuru, umwana utenguha abwira ne rimwe, umwana utumvira se na nyina yumvira ijeri, umwana uzaheka ntumwicisha urume, umwana w'umuja akubitirwa ku mazi nyina yavomye, umwana w'umwiganano umuhamata akaruka amaraso, umwana w'undi abishya inkonda, umwanda ugira akazu, umwanzi agucira akobo Imana igucira akanzu, umwanzi ntaba kure, umwera uturutse ibukuru ukwira hose, umwibone w'umugore yabwiye umwami ati ninjye wakakwemeye, umwijuto w'ikinonko ugira ngo imvura ntizagwa, unera agati kikubiranyije wahaguruka kakayagutera, ungaye guhera ntungaye gutinda, upfuye akuruta niyo mugezi kuzimu arakuruta, upfuye arapfunyikwa, upfuye arapfurikwa, uraritswe ibwami abanza irage, uratinda ngo ukumburwe ugasanga waribagiranye, uri ibuzimu azunguza ajyana iwabo, uri mwanyina aruma umuheha akongeza undi, urose nabi burinda bucya, uruboza ruruta ururumbya, urubwa ruruta ububwa, urubyiruye impaza ntirubura impagarara, urucira mukaso rugatwara nyoko, uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere, urugiye kera ruhinyuza intwari, urugo ni urufite igikari, urugo rw'umwanzi rurutwa n'itongo, urugo rw'undi ruribwamo ntirusegetwamo, urugo rwarazwe imishino umwana avukana itanu, uruka ntafata uhitwa, uruma isi arahuha, urumbije umugore ntasarura umwana, urupfu rw'imbwa ni inyama, ururimi rubuze icyo ruvuga rubwejagura mu kanwa, ruriye abandi rutakwibagiwe, urushyize kera ruhinyuza intwari, urutugu ntirukura ngo rusumbe ijosi cyangwa ngo rurenge ijosi, urwishe ya nka ruracyayirimo, urwishe igishiye ararusoma, urya inshuro n'inshuti bigashira udahaze, urya urw'undi ntarwara inzoka, usanze nyina ashaje avuga ko inka se
yakoye zapfuye ubusa. Usanze umwana w'undi arya amabyi aramubwira ati komeza usekusuze bwacyukanya usenyurwe umutiza umuhoro ushaka amahoro yenga amahore ushaka inka aryama nkazo ushaka ko imboro zambuka uruzi abanze bitubu ushaka gushira ipfa arakibyarira ushaka ntababarira imisundi ushaka uko nyina yashatse amaramazu ushaka umushaka asanga umwe koroshye ushaka urupfa soma impyisi ushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga ushyingura murika aba yereka imbeba usiga umugeni ku cyanzu ukajya kwenda uwo ku cyavu usiga umwanzi amarisimbo usura n'umujinya ukinera ususe agirwa no kunutsa usuzugura agatuba ka mukeba kakagutwara umugabo utabusya bwita ubumera utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze utagera aragereranya utagira ibwami abeshywa byinshi utagira nyirasenge arisenga utagira ubwoba abatagira ubwenge utagira uwatuma arituma utakwambuye aragukereza utaranigwa agaramye agira ngo ijuru riri bugufi utarapfa abakiriho utariye ibyupfuye arya ibyugiye utaza akaraye arazifu utaza akaraye ifumbwe arazifu utazi ikibabaje umugabo amutuka gushahurwa utazi ikimuhatse arura imboro ya se igitsure utazi ikizakura yica umutavu utazi inda arara yijuse utazi ubwenge ashima ubwe utazi umurera amureresa amabyi imbere utazi umurundi amurunda mu nzu utazi umwanzi asiga umubiri utera uburezi arabwibanze uticaniye ntarahurira undi utinura itariye ayigeza ku mabya utuka utamutuka aba yitutse uvoma yanga abavoma ibiroha uvuze ko nyirurugo yapfuye si wowe umwishe uwabike ntasaba arasumbakaza uwabuze imfura ati biheko uwagumiwe ahagamwa n'amazi uwahawe n'imana ntiyamburwa n'umuyaga uwambaye ikirezi ntamenya ko kera uwambaye ubusa niwe ugira ndende uwanga amazimwe abandwa harora uwanga gutenguha atuma umukuru uwanze kumva bwira neye rimwe uwanze kumva ntiyanze no kubona uwanze kumva abwirwa ari uko amaso atukuye uwanze kumva ntiyanze kubona uwanze kumvira se na nyina yumvira ijeri uwanze nyakabwana ayanga n'ibyana byayo uwarerewe n'imana agira ngo arusha abandi guhana uwariwe n'inzoka atinya n'umunyorogoto uwarose nabi burinda buke uwarya amabyi yarya ikirundo uwashatse neza ahura n'uwashatse nabi akamuseka agakwenkwemura uwashiriwe n'intorezo ntiyadonderwa n'irago uwanze make cyangwa amarwa ntaba yanze abaho uwanze uwo undi yiga yagusya uwiba ahetse ababwiza uwo mu mugongo uwibeshya ahomera iyonkeje uwica imbeba ntababarira ihaka uwicishije inkware ukwaha ahora kumanitse uwifuje umugisha w'undi annya ibuye uwifuje icyo azabona aravuga ngo icyampa ngapfa uwigize igihuru anebwamo uwigize igitebo ayora ivu uwirinda imishyukwe arinyarira hakiri kare uwitonze cyangwa ugiye kera akamishashi uwitonze akamishashi uwitonze atoragura icyatakaye uwitonze atura mu itongo ry'inkuba uwitumiye yitwaza intebe uwiturwa ineza n'uwo yegiriye abagira imana uwivumbuye n'ubundi aba yivumbutse uwiyishe ntaririrwa uwo kitararya cyangwa kitarahanda agira ngo nta menyo kigira uzaheka n'umwicisha urume uwo zivugutiwe niwo zinwa uwububa abonwa n'uhagaze uyambariza ku ziko ikagusiga ivu uyikura mu kibindi ikagukura mu bagabo uzabona uri i Rwanda uzangaye guhera ntuzangaye gutinda uzangaye gutinda ariko ntuzangaye guhera uzapfa akakurushya ntakagucure uzasya mvome vuga uziga ni umwana w'umunyarwanda wabanguka ngo ushimwe ugasanga umugayo wagutanzeyo wanga gucyura ihene hakibona bwakira ugahebeba nkayo wanga kwenda umuja ugacya atwite wigana ingendo y'undi ugatagataga wikanira umugisha w'undi ukannya ibuye wima igihugu amaraso imbwa zikayanywera ubuntu wirinda amahoro amaherere ari inyuma wiringira amahoro amaherere ari inyuma cyangwa yaraye ku nzira wiringira ijosi rikakubyarira umwingo wirukana imbwa kari kera ukayimara ubwoba wirukana umugore uguguna amagufa ukazana uyamira bunguri wishinga imishinga y'imishino ugasarura imishumi y'ishati wishinga innyo y'undi yabikarangara
wita bakare ugatumwa kure. Yezu ati wabimenye, zikama babiri, zikama abahari, zikamwa ayo zitahanye. Rero bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, iyo yari imigani itandukanye, yari imigani utasanga hundreds kuri urubuga Rwanda on Heart. Kanda subscribe, share, comment, like, ubundi ukomeze ubibonere indi migani itandukanye. Gusa muri iyi migani harimo imigani itareba abana, kuko ivugamo ibice bimwe by'ibanga by'umubiri abana badakwiye kubwirwa uko bibonye, keretse babanje kubisobanurirwa icyo iyo migani ivuze. Gusa mukomeze mudukurikire, mukanda subscribe, share, comment, ubundi mwibonere imigani myinshi itandukanye. Turabakunda.